Ibihe byiza abakunzi ba Connection TV nibyo mbifurije, nizere ko mukomeje kugubwa neza mu byo mukora byose, ni nacyo cyifuzo kiba kiri ku mutima. Nitwa Uwiringiyimana Patience, ndaje ngo tube tuganira mu makuru aba arimo kuvugwa, ariko turajya muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo amakuru arebana nayo. Hari inkuru nari ndimo mbona ku bitangazamakuru igaruka ku buryo uwitwa Colonel Kazarama Vianney ni umwe mu batangije umutwe wa M23, ngo yasabye General Sultan Makenga uyobora igisirikare cya M23 kuba yahuriza hamwe abahoze muri uriya mutwe batakiwubamo, ngo bagakemura ibibazo bagiranye mu rwego rwo kongera gufatanya urugendo rwo guharanira uburenganzira bw'Abanyekongo bavuga Ikinyarwanda. Ni bikorwa batangije mu myaka icumi ishize. Aha rero niho ngira ngo tuze kuba tugaruka cyane, turebe amavu n'amavuko bimeze gute, gushoboka kwabyo bishoboka bite, ese ubundi ibibazo bagiye kugirana babigiranye ryari, hari mu bihe byatambutse urumva ni mu myaka icumi ishize, ingaruka byagize ni izihe? Tugiye kuganira kuri ino ngingo. Ngiye gushaka Ben ku murongo wa telefone, murabizi ko Ben Mugisha amazina y'ubundi ni Benoit, abadufasha cyane kuba dusesengura tuganira kuri izi ngingo. Reka murebe ndebe ko mubona kuri telefone, nimubona kuri telefone turahita tuganira ubundi tusesengure kuri iyi ngingo. Namwe mu bitekerezo mushobora kuza kugenda mutanga ibitekerezo uko mubyumva, uko mubizi, hanyuma tuze kureba ukongera kwihuza cyangwa se aba bantu bahoze muri 2023 baramutse bongeye bakagarukamo, dore ko barimo n'abasirikare bakomeye, ese bishobora kuba byatanga iki? Bishobora kuba byafasha mu 2023 na FC bafatanyije gute? Ben ngira ngo ndamufite ku murongo wa telefone nuko ndimo mbivuga. Ben uranyumva? Ndakumva Patience. Wire ute Ben? Ba onda mahoro. Yego yego, Imana ishimwe. Yego, namwe mumeze neza? Ya, tumeze neza, dukomeje kugenda tureba amakuru. Ani mumbwira abadukurikiye ko ngiye kuguhamagara tukaganira kugira ngo turebere hamwe iyi nkuru irebana n'uko bamwe mu bahoze muri 2023 ya kera, ubwo niko navuga, barimo nk'uwitwa Colonel Kazarama, barimo gusaba yuko M23 ubuyobozi bwayo bwa gisirikare ngo bwahuriza hamwe abayihozemo bakiyunga ibibazo bagiranye bakabiganiraho bakabikemura, hagamijwe kukuba bakubaka nyine Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ibereye abaturage bayo bose muri rusange. Wigeze umenya ibijyanye n'iyi nkuru mbere na mbere utari ibyo duheraho? Bo iyi nkuru nari nayibonye, ahubwo yatumye nibuka Kazarama naramwibagiwe. Uyu mugabo nigeze harya kuba umuvugizi wayo 2023 Colonel Kazarama? Ndumva Colonel Kazarama yari wayo. Kera kabisa. Yari no mu bantu bayishyize. Kera kabisa kabisa. Nene nawe wa wundi. Nibara kubona Kazarama na ite byibuka. Bafata goma. Muri 2011. Yarazwi cyane, urumva ni nawe wongeye gusa naho yongera kuvugana none. Ati kabisa General Sultan Makenga ati cyo musaba nuko yakongera guhuriza abantu hamwe. Ariko ubundi reka duse nk'ababijyamo, nibyo narimbwiye abadukurikiye, ubundi basaba guhurizwa hamwe ngo bongere biyunge ibyo bapfa babikemure, ubundi bapfuye iki muri biriya bihe byagenze bite? Amakuru ni buyazi twabyinjiramo dute? Urabona kugira intege cyangwa se gutsindwa kwa Mbendua muri 2013, uzi ko habanje kuzaho koko barwana hagati yabo. Abari kwa Jenero Makenga n'abari kwa Ntaganda Jean Bosco bararwanye intambara imbi cyane. Abantu bari kuri strago imwe bagera gutya bahindukiza imitutu barayitungana. Ukuvuga ngo
bakize ikintu cy'ibibazo hagati yabo kandi gishingiye ku moko. Byari bishingiye ku moko. Yego. Noneho urabona aganda yari yarumukwe tuzapfukira rufite kandi ubundi niba mutegeye kukwitirira abantu agace ni nk'ukuntu wowe patiyante bavuga ngo uruhu rwa Nyarugenge nanjye turi i Gasabo ukaba turabipfuye muri abo turi bamwe. Ngo uri umunyagasabo ngo ni umunyarugenge bamwe ngo muhabanyeze mba abandi ariko bikaba byaraturutse mu kuvi goma hari ukuntu bari igihe bafata goma bayibakuyemo kandi kuyibakuramo ni ukuvuga ngo iyo ubona yarwara ntago inyeshyamba kandi za gisirikare ariho zigomba gucungwa umugusi ucungwa n'abapolisi kandi hemo bwenda nta na polisi kugira babasaba gusubira inyuma ariko Bosco we yarakomeje aranangira aravuga ati njyewe tugomba kubaguma ariko makigaza amubwira ati ibintu ntabwo dushobora kurwana na UN niba batubwiye dusubire inyuma dukomeze ibiganiro bikomeze bize twekekeye na FN yahise atumiza inama y'abakuru bo ku karere barebe emugwetura nayo barebe icyo irikurarwanira urumva rero basubiye kugira ngo bajye muri negotiation Bosco we akabyanga urumva Bosco we ari umuntu wo agomba kurwana agakubita bikarangira nta bintu byo kumubwira ngo ntajya ngo mbe harya Bosco si we bitaga bamwitaga ni katiripurari ni iki ngo ari izina bamutaziraga ngo yari umuntu w'umurwanyi cyane bamwita katapira birashobora kuba ari katapira ariko urumva ko ngo bari baranakoreza ubwita ko barafunze urumva icyo gihe na makenga aramubwira ati wowe ufite mandata kubera iki nange uri kunshora mu byo nabo uri gukurikirirwa nanjye ngende nanjye nigire nabi nanjye bashyiraho mandata amakenga rero ni umuntu ugenda gahoro maze akitonda ku bintu nyine we yarumviye urumva rero amakonflikt azamuka aho ngaho ukavuga ati ni gute twarwanya tukagera hano tugasubira inyuma gute ariko nanone akaba hari hamaze igihe kinini hajyabamo utubazo tw'ukuvuga ngo bagogwe n'abakiriya utubazo natwo tuza kuvukamo rero rero kugira ngo bamwe utarabonye basubira muri makumyabiri na gatatu kano kanya hari abahunze ari uko barwanye bararwanye igice cyo kwa makenga kirwana n'igice cyo kwa Bosco n'agahanga ngo niba ufite murumuna wawe uri kwa makenga murumuna wawe ari guhanaga wagura akagikomora ntakuzi kuko nta muntu utera umugongo intambara niyo uhuye na murumuna ukabona ko niwe neza neza n'ubundi murarasana kugira ngo urebe ko yasubira inyuma wenda akize amagara ariko atavuze ngo arahinduke nawe ntabwo uhinduke urarasana iyo ngiyo ntambara yabaye mbi cyane ku buryo n'abantu bari muri makumyabiri na gatatu baragwaga bati iyo ntambara turwanye turumviwe natwe icyo gihe barwaniraga he barwaniraga igoma cyangwa barwanaga n'abari ku bindi bice naho bararwanaga amakimbirane yabagezemo ni ukuvuga ngo makenga yari afite igice kimwe yari arimo ngira ngo bari zagumangana ngira ngo kuko bakubita n'ingabo za ntaganda zahungiye mu Rwanda bahise babashyira mu nkambi urumva rero abenshi muri abo ngabo uko nujye kureba ya makumyabiri na gatatu y'ubungubu abenshi ni abaturutse Uganda cyagiye none bavuga ngo iratsindwa ubwo abo ni abajyanye na makenga nibo abenshi baje urabona ntuza uyuviyaneje ntuza akazarama agomba kuba yaragiye mu bwo kwa ntaganda ngo niba yavuga ngo amakimbirane ubwo nta yandi makimbirane yavugaga ngo niba hari n'ibyo bapfaga babikemure ubwo nta bindi yavugaga ibyo ngibyo byicaye ariko kugira ngo hano abantu babashe kubyumva neza yego biri hirya no hino ariko ntabwo ariko abantu bose baba bageze kuri suruse y'amakuru neza hari abantu baho ari aba makumyabiri na gatatu bahunze kubera ko bagabweho igitero na MONUSCO ifatanyije na SADC ngira ngo urabyibuka barahunga
hari n'abahunze kubera ko mu 23 yarwanye icyabanjije ikindi ni ikihe bidutandukanyirize icyabanjije nuko ibo babanje gusubiranamo ni nayo mpamvu cyagera yari Monisco yari Sadec ko aburige baravuga ngo batanzania ngo bavuze hepfo ariko mu by'ukuri abantu bazajye babimenya neza ikigenero twana gitanze kuri KTV update twarabivuzeho ko MPT ntabwo yigeze itsindwa ntabwo yigeze itsindwa intambara ntabwo yigeze itsindwa byo gutsindwa ahubwo bakimara kurwana hagati yabo urumva ni abarwanyi n'umurwanyi umwe ugiye kwirwana wegine yivamo urumva ukuntu niba bafite imbaraga bari bazifite koko se barakubitanye pe barapfuye noneho babafatirana muri za ntege urumva ni nk'ibintu bigabanyishijemo ibice bibiri abo kwa ragada bahunze kandi nawe urabizi aganda yari umurwanyi urumva imbaraga y'umuventi bari ifite yagombaga kubanza igakora ikintu cyo kubanza kwiriye organiza kubanza ikongera ikirema bundi bushya urumva isigaye amasasu yayakoresheje pe abana bapfuye kandi noneho bagabanyemo kabiri urumva ni nkaho nta mbaraga emuventi yari ifite icyo yari ikiri mu bintu byo kongera kwisuganya rero kugira ngo bayirase ihite igenda ni uko yavuga ati n'ubundi ntabwo turi bugumana ngo turwane kandi natwe turacyari kwibaza gase ngo ubundi byageze bite habayemo guhunga ariko hatabayeho kurwana by'ukuri noneho muri kwa gutekereza ngo bimeze bite yego barabarashe hari nabo bafashe za mateka ndabizi icyo gihe rero nibwo babakubise barabarasa barahunga bo ntabwo bigeze baresisitinga bibiliya rero bavuga ngo barabasize ngo muri 2013 iriya ntambara ntabwo nemera ko emuventura yayitinye ahubwo nayo yari irimo iribaza yarayitinye nabyo umuntu wenda niko twabivuga batsinzwe rugikubitwa ubwo batewe mpagarera ahubwo harya byo bita gute forufi ni nka forufi ariko forufi burya iba ari uko utageze mu kibuga aba bararasanya kurasana hari ukuntu urasana n'umuntu ariko urimo urakurema urimo urakora wisitoro urasa ushaka inzira ugenda nicyo nabo bakoze nicyo bakoraga icyo gihe ni ukwirwanaho bashaka inzira nibwo bahise bajya Uganda ariko ntabwo bigeze bavuga ngo tugiye kuzisinga turasane kuko ntabwo byabayeho biriya rero bagiye bigamba ntabwo ngiye mbyemera ubwo ibyo byabaye rero ba ntaganda bari baramaze kugenda yego niyo mpamvu babafatiranye mu ntege nkeya bafite bakabakubita uyu munsi rero abo bahoze nyine muri M23 y'icyo gihe barimo n'uyu Kazarama niwe turi buze kugarukaho cyane wenda cyangwa tuza kuvuga mu izina kenshi we ubwe yageranye n'igitangazamakuru cyitwa Bwiza niho nabonye iyi nkuru bwa mbere avuga ati turifuza yuko Colonel nani General Makenga yakora ibishoboka byose akongera akaduhuza tugashyiramo imbaraga tugafatanya anavuga mu mazina arabo yavuze mu mazina hariho uwitwa René ngo yabaye umuvugizi wa 23 ngo hari uwitwa Colonel Birinda Claude hari uwitwa Colonel Antoine hari uwitwa Colonel Badege Colonel Innocent Kaina uwitwa Bishop Runiga Runiga we nanjye nahise mumenya abandi bo ntabwo bakuru ariko biba yarazwi Innocent we yari yaragiye no muri leta kwanza yari yagiye muri leta yari muri leta yarashinjwa ibintu by'amasoko ntabwo ziriya ntambara Innocent ashobora kuba yarazirimo ubusa aracyari mu gisirikare se cya leta cyavuyeyo maze igihe kinini ntazi amakuru ye ariko we mperuka yarashinze ibintu by'amasoko muri FRDC buri iyo mpamvu yamuvuzeho wenda ndabiketse ariko ni uko buriya nyine ashobora kuba azi situwasiyo ye kuko urabona ngira ngo na bamwe mu bahoze muri 23 mbere yuko igihe yihuzaga n'abo muri Repubulika donc muri FARDC bakaza no kuvamo nyuma abagumyemo hari amakuru ajya avuga ko nabo batamerewe neza wasanga wenda nawe yarabivuyemo akaba ari uko tutari kumubona birashoboka nta makuru ye nari mbere
Aba bantu bose rero urumva banarimvuze na makoroneri ni ba na abasirikare navuga bakomeye ubona izi mbaraga birashoboka yuko bakongera bakishyira hamwe nyuma y'iki gihe kingana gutya badakoma ese ubundi ubwabo umusirikare kumara imyaka ingana gutya atari umusirikare yari inyeshyamba yarabivuyemo ubu yagaruka kama umusirikare kubita bigakubitika ahubwo nyine unabivuze neza ni inyeshyamba ntabwo ari kuguma mukiya kuko nasubira aho yarariyo ahubwo haze ko habana imyaka icumi ni myinshi umuntu aba amaze kumenyera umujyi bazaba ari freshinga bazabashyira kuri iyi fresh bongere nta burya biriya bintu ntabwo byo bivamo once a soldier always a soldier kabisa always a soldier ntabwo ushobora kuvuga ngo wavuyeyo rero ikintu kimwe wari ubajije ese niba binumva wenda nayo macakubiri bagiranye ni ukuvuga ngo hari ikintu bamaze gusobanukirwa bamaze gusobanukirwa ko barimo bararwanira uburenganzira bw'umuntu apana ubwoko kuko nujya kureba neza uzasanga n'abahema ni za Uganda ngira ngo abahema nabo batangiye kwemera ko bashobora kugira imbaye 23 n'abanyamurenge bamaze kwemera bamaze kujoyinga kandi mbere hari ibintu by'ubwoko badashobora kwiyoboza baje kumenya ko ikintu barwanira ni kimwe ni bwa bwoko buri minorite niko navuga cyane cyane bw'ubwoko bw'abatutsi abavuga ikinyarwanda icyo kibazo cyari gihari ni ukuvuga ngo bamaze kubishyira hasi abajya bakurikira nka KTV ubushize nababwiye ko hari n'umujenerali ubushize washatse kongera kubizana hariya muri 23 ashatse kongera kubizana makenga agomba kuba yaramushyizemo gatoya akamushyira no ku bwato akabanza akamubwira ati we ibintu utagiye kuzana ni ibikya wowe uribagiwe ubundi vuba ahangaha nyine byarabaye twabikozeho ikiganiro kuri KTV turabivuga rwose hari hashize iby'umweru nka 3 icyo kintu cyarabaye baramubwira ati yari n'umujenerali watangiye kuva kera ari mu bazi cyane ntabwo navuga izina rye kuko ibyo yakoze ntabwo ari byo wenda byaba arimo byose ibintu bitari byiza ariko byarabaye ariko ubu ngubu rwose nawe yemeye amakosa ubu nta kibazo bafite yagarutse mu kazi ni kwa kuntu ushobora nko kuba wenda kagucitse ukavuga bakakubwira ati oya bakagukosora byarabaye ariko ntabwo byari big deal n'abantu bamaze gusobanukirwa icyo barwanira n'uwo barwanira uwo ari we bararwanira bene abo bari hafi muri Uganda mu Rwanda n'ahandi bakeneye ko bataha bakabaho nta iby'ubwoko bazabidilinge ariko bamaze gukora nibura so rero ni ukuvuga ngo bari abantu basa ko bamaze kubona ko ibintu makenga ari gukora biri kugenda bigira imbaraga batatekereza urabona hari ukuntu bameze nk'aho barimo baracibwa leta kuri ubona bagenda bashyiraho abayobozi kuri ubona bazana ibikorwa remezo buriya na za interopene ziba zifiteyo poroje z'imihanda barimo bariyo ibintu byo muri Congo birasekeye ntabwo ari inyeshyamba interopene kazi irahari Makenga yasobanuye ko aho hantu bahafashe n'ubundi poroje yari yaratangiye mu masezerano ya Union Européenne ndetse na guverinoma ya Congo ko batagomba kubihagarika kandi babona nyine nta kintu babatwaye batarimo barababangamira gukora proje yabo ni mu gisubizo kigaragara icyo kigaragara nyine ko bari seri zose ba Union Européenne ajyana ari ekstere ntabwo yahagera ntabwo yahakandagira nibyo nyine ni kwereka ko bari kubona ko iri serious hano n'abariya nabo bazi neza ko amaboko yabo arakenewe kandi arakenewe ko influence bayikeneye effective ikeneye umubare ufatika ujye ugenda ukarwana hirya no hino kandi bari abagabo bose ni abapiganaje n'indwanyi bagende bajye gufasha bene abo niba bamaze gusobanukirwa ko nta kibazo bakagukirwa bafatanye ntibagende rero bafatanye ntibyari mu gihe ngo byari kuba byaranabaye mbere ariko ubu umuntu abirebye mu isura y'uko hari ikintu baruvuze ngo bameze nk'abari gushinga leta ubwo nabaye mu 23 mvuga ubirebeye muri iyo ndorerwamo ukabona ko abo bantu bahoze muri 23 ayo mazina make twavuze n'abandi batavuzwe bareba bakavuga bati igihe cyaba kigeze yuko
cyagihugu reka tukite igihugu cy'isezerano abantu bagira bavuga muri iyo mvugo cyaba kigeze ngo kibe tukazisanga tutarimo turabonamo ubuyobozi n'iki kandi turi mu batangije iriya ya 2023 turi kurwana bakaba bagarutse bariko babona hari icyizere cyo gutsinda nabandebe mu ndorerwamo yanduye cyangwa yonderwamo na hinguranya mijisho nkagera kure nabyo nibyo kuko hari abantu benshi bagiye bakita intego zasanga barigire za Kinshasa abandi bibereye za Uganda kandi bari muri ziriya za M23 nubwo dufite vision ariko ntabwo tujya tuyigeraho turarwana tubagera mu nzira ngo subiri tugahora muri ibyo ariko ntabwo bikintu bari kubereka basa nkaho ibyo bari kuyigeraho noneho kugira ngo uze utwemige niba ari za abantu bameze nka ba basherifu baba muri Amerika ni abageranya na za Daso baba training abo bantu bo kurinda abaturage bo bakomeze bagura imbibi babashireho ubuyobozi local government ijyeho ntabwo byigeze bibaho mbere kuva ngo hari intambwe emigranto iri gutera aka kanya zigeze ziba muri iriya rebeli rero nuri ku ruhande rero avuga ati sinzasubira utangiye kubira bakavuga ati ariko nyamara noneho ndabona ibyo narwaniraga mbere noneho kiri kugerwaho reka ngende nifatanya na bagenzi banjye ntabwo bikiri bya miti bya imbere subira inyuma imbere subira inyuma hoya reka noneho ngende rovase ndajya gupfira iki se nubundi ko turwana tugasubirayo ariko noneho ubu ngubu barabona ko ibyo bari gupfira birimo birakorwa ubu ngubu rwose hari icyo bari kureba kiri clear ukunze gukurikirana amakuru ya muri Repubulika ya na Demokarasi ya Kongo by'umwihariko nyine ayabizinyeshyamba za 2023 ukurikije uko ukurikirana filozofi yabo ukuntu batekereza rona harimo AFC bishyize hamwe nyine bari n'abamambure ba AFC n'ubundi ariko ni nabo bavugwa cyane twumva AFC tugeta twumva na 2023 benshi twirengagije ko AFC ihuriwemo n'abantu b'ingeri zitandukanye atari 2023 gusa ubona filozofi bafite magingo ya ishobora kubafasha kwemera yuko aba bantu bongeye gusaba kuba bahurizwa hamwe binyuze muri kazarama wenyine twabashije kumva urabona bashobora kubemera akavuga bati mwasabye rwose kirafatika muze tugikore niba bishoboka kuki baba batarabitekerejeho mbere ngo babibasaba ubwabo urabona urabitekereza uti kuburyo AFC isaba bari abantu se 2023 ikabahamagara iti donc bakadre muze nkuko mwabitangije muze urabona birashoboka yuko iki cyifuzo gishobora kuba cyagerwaho cyifuzo cyagerwaho kuba mu 23 iba ibitare bibasabye mbere ibyo nta wamenya kuko bari baratatangiye wasanga barahamagara koko ntabwo buri kintu cyose bakoze bakitubwira akeshi tubimenya ari uko byabaye ariko iyo bari ibiri mu mutima wabo cyangwa niba bahamagara muri pasono ntabwo tumenya ngo bahamagaye nde noneho kuba ubungubu kazarama rero byanjye mushobora kwishyiramo muri abantu icumi mukagira intumwa kazarama ashobora kuko n'ubundi hari umuvugizi rwose yabaye umuvugizi na none yabavuganiye tu abona kwita ko bari barasa nkaho bavuye ku cyama bashobora kuba baricaye bagasanga ni ngombwa ko bakomeza inzira bari baratangiye cyane ko babona ko ibintu biri kugenda neza ariko natwe amaboko yacu arakenewe kandi natwe dukeneye n'ubundi ibyo twarwaniye ntabwo tuzi kubivaho gutyo noneho ukuntu AFC ashobora kwiyopozinga kuri icyo kandi nayo yaraje yinjira mu gusasa bakayemerera ya bo baba ndatekereza ko kwanza logike ihari ni uko bakeneye amaboko buriya nabo muri FDLR bavuze ati wenda FDLR ntibashobora kuyemerera kuko bo nabicaye ariko uvuye no mu mabaza rero barabafashe reka mubaza rero bakavuga ati buriya ngo nari naratani ariko ndashaka kuba nanjye narwanira igihugu wenda leta ya Kinshasa yatubeshaga emuventi biragufata abandi umuntu badashobora gufata ni umuntu uvuye muri FDLR kuko uwo ngo ntabwo ari umukongo nyarwanda ntabwo bashobora kwemera FDLR ariko buriya nka kiriya kintu wenda mbaye nkutaniyeho gato biriya kwakira abawazalendo bakaza buriya ntibishobora kuba byabamo nk'ikosa rikomeye 2023 yakora bakaba barimo barakira nk'abatasi bakaza bakabatatu ukabona babiciye umujyo ambo
ntekereza ko kugira ngo azagende kure agere kuri level yo kuba general na bari abanyapolitike bose bari hariya buriya hari makirite n'abafite babazi ibyo ari byo ikibazo dushobora kwibaza kakanya nabo bose bakaba barakibazize kandi bakaba bashobora gushyiraho n'ingamba koko no mu gisirikare cyangwa se no mu zindi organization erega ntabwo habaho ubutasi bwo kujya gutata hanze gusa no mu indani ibiri itanu abantu baratatu harya kandi koko ngo mu gisirikare naho habamo ubutasi bwa gisirikare ni ukuvuga ngo bashobora kubashyiraho abantu babagendaho ugasanga wenda wije ngo uve muri FARDC uri colonel bakaguha mescot kandi ariyo agutuka areba icyo ukora n'icyo uvuga ibyo byose bashobora kubikora ntabwo nabo barekura gutya ahubwo nabo aho bayica bavuga ati ubundi icyaranye nawe si ashinzwe cyangwa atashinzwe nawe aritwararika kimwe nuko nabwo turi ku isi ntabwo bashobora kuza umuntu n'ubundi ni strategi zibaho ku isi biriya bita ngo cheval de Troie cheval de Troie no gufata umuntu ukamushyira muri aduhi zawe akajyamo kandi ari umwana akohereza umuntu akaza kukubamo kandi ariwe umbwira ibyari byose nabanje no gutereka bari urasa wa mbere cyangwa se wambwira n'ibituvuga ngo umuwazarendo yaje muri M23 wenda yari muri M23 uri muri wazarendo ahubwo nabyo birashoboka baje ngumbese nk'umubazi ni ukuvuga ngo birashoboka ntabwo twavuga ngo wenda ngo ntabwo ibyo bintu byaba ku isi nta kidashoboka turimo turanariza ariko nabo bafite ubwo bwenge nabo bafite uburyo bagomba kwirinda kandi uburyo bwirinzi ntabwo buba ari ijana ku ijana ntabwo ubwirinzi ari ijana ku ijana bushobora kuba ari ubwirinzi bugeze kuri 85% ku ijana ukavuga ngo wenda iyi ni beto ikabisa 85% ni ikintu gifatika ariko ya 15% kazanagukoraho rero birashoboka Bene turimo turagana ku musozo ariko sinabura kubwira abadukurikiye ko mu biganiro twakoze ari ikiganiro twakozeho tuvuga ku ngabo za Tanzania zari zagaragaye mu mujyi wa Kigali tunavuga uburyo zije muri training cyangwa se mu myitozo ihuza ingabo za East Africa yatangiye uno munsi ubu tuvugana ubwo reka mvuge yatangiye kuri wa kane w'iki cyumweru nyine ariko kimwe mu byo nabashije kumenya nuko ingabo z'igihugu cy'u Burundi ntabwo zaje n'ingabo za Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ntabwo zaje ubwo mu bihugu bigize East African Community ibyo bibiri ntabwo byohereje ingabo Ben kumva ibintu nk'ibi biragutunguye kuba ingabo za East African Regional Force iz'ibi bihugu byombi bitarimo cyangwa wumvaga ari byo nawe expectinga bo ange ku bwanjye ahubwo iyo zinaza ari kuvuga ngo kubwizisha kuko abantu twese turabizi ku isi Kongo n'u Rwanda ntabwo birebana neza Rwanda n'u Burundi ntibirebana neza kuko iteka iyo habaye ikibazo muri Kongo management ya Kongo yaba inakishaka ibyitirira no mu Burundi iyo habaye ikibazo bashaka kuba babyitirira ni ukuvuga ngo defiance wenda ya government bashaka kuba kubishyira ku kandi muri iki gihe u Rwanda babishyiraho rimwe na rimwe bakabishyira no kuri Uganda hari n'igihe abakongomani bagenda bakanavuga ngo na Kenya uribuka abanyakenya baza hariya muri kazi ko kugarura amahoro baravuga ngo n'ubundi ngo ntacyo mukoze n'ubundi ngo ruto nawe barabivugaga reka mbivuge ntabwo ari ibyo guhisha ngo ruto nawe ni umukuru barabivugaga urumva rero urwo rwango bafite nana bikaba byabereye mu Rwanda kuba bataje nye ndabyumva ko ari n'ibintu bisanzwe kuko ntabwo bashaka no kuhagera ni ukuvuga ngo bararebana ayingwe mu Rwanda ntabwo bashaka no kuva n'izindi mu Rwanda ubwabyo kubyumva bibarya mu mutwe kuza kuhakorera imyitozo kugira ngo bahaguruke bajye mu Rwanda ni ikibazo iyi sinye uyibona ute mu gukomera k'umuryango wa Afurika y'Uburasirazuba ibintu nk'ibi ngibi ubona bisobanuye iki kuri uyu muryango buriya East Africa ngiye mba mbona ahubwo abantu bazajye bimenyanira babatije iki gihugu ngo kindi kuko East Africa ifite ibibazo mu gihe igihugu kiri k'igisore nka Congo kikigenda kikamera nk'ikirimo kitarimo
bona ko ari block yuzuye kugeza ubu. Ukuvanga n'ubundi East Africa ubwayo nyine ifite isura iri fefe, ntabwo se iri fefe isura nyine idafashe nyine ntabwo bakomeye, ntabwo ikomeye. East Africa ntabwo ikomeye cyane. Niba muri umuryango umwe ukaba n'ubundi muri umuryango murebana nabi, still harimo umwuka utari mwiza tu. Urumva ko ni umuryango w'ibibazo, umuryango urimo ibibazo, kandi ni n'umuryango urimo ibihugu bikennye mu isi. Ni n'umuryango urimo ibihugu bya mbere bikennye mu isi. Nkubwiye nti ni umuryango urimo ibihugu bya mbere bikennye mu isi, mu bya mbere. Ukena buriya ntibyakabaye ikibazo, kuko harimo n'ibikennye mutwe mu bitekerezo. Urumva ubushize tugeze kuvuga zogora ikiganiro tuvuga ngo kuba Tanzania iza gukorera imyitozo mu Rwanda, nyange ibintu twabiganiriyeho bavuga ati ngo ese ntago bigaragara nabi kuba ivuye ku ntambara. Numva iki kintu twarakiganiriyeho, ndavuga ntabwo babaye batanaza, byaba ari ikibazo ko bari muri buke imwe. Ukuvuga ngo ibindi bishyira iruhande ukaza muri twenty ntarangira ugasubira mu bibazo wari urimo. Ukuvuga ngo n'Uburundi ubundi baze kuba bari macuwa, naho baje gufata ingabo zikaza birindagije ibindi bibazo bafitanye. Iziri kuri ku kazi zigakomeza zigakora, izindi zikaza nyine kuba ko zije mu mwambaro wa East Africa. Kuko ntabwo ari training z'u Rwanda, ni training za East Africa. Bakaza iyo maze kubwira maturity rero bari kubikora. Ubwo ni ka kantu ka maturite politike, yego niko karimo karabyica. Ubundi bakagombye kuba birengagiza ibyo byose bakaza wavuga ngo timu ya Yakondo igomba kuzahura n'iy'u Rwanda wenda muri bande, maze kongo ikaza kuza gukina nano nkaba bari banze kwambara visit Rwanda kandi biri ku masezerano biri muri kontra bakabirukana base barimo barahimanirimo bihi birabyo wabyakiriye ute Ben, wabibonyemo nabyo immaturité politique ni immaturité n'uti football izamo politique gute nose tegeze tubona ara u Rwanda rwivuguye ikintu ngo kubera ko byageze uke ntibageze se bagakora ibyo bagomba gukora. Ariko hari ibintu byabaye mu minsi ishize, umukinnyi wo witwa niba ari Ruvumvu niba ari Ruvumvura uriya wakinyiraga ni Rasporo, hari ibintu yakoze ngo by'amajeste yarimo akorwa n'abanyekongo n'abashyigikiye ko akongo ishinja u Rwanda, byamugizeho ingaruka. Ibyo navugaga yazanye politike mu mupira kuko mbonyere kubirukana ntabwo ari macu. Kuzana ibintu bya politike munuze ntabwo wabizana ngo bibure kukugiraho ingaruka. Uri muri entertainment uzanyemo ibintu bitakure. Ngo yabyungukiyemo umuvandimwe kubyungukiramo, buriya hari amaso areba ashobora kubyungukiramo, ariko hari amacyo atari kuzafatira bari kuriya mutari ari indisipuri, buriya ntabwo amaso agarukira aho ureba gusa, ashobora kuba areba ko Kongo yabyungukiyemo ariko hari ahandi ari kuzagera wenda atazahagera. Cyane ko mu Rwanda hari stabilite yari no kugenda akazamuka akagera n'ahandi kuvuga ngo bo bareba ibyako kanya ntabwo bareba ngo se ngo hari ikintu kigabanutse ku myitwarire yanjye. Nibyo politiki na entertainment ni ukubitandukanya. Ben, ndagushimiye cyane, reka tugane ku musozo. Yego. Yitwa Benoit Mugisha, akora ubusesenguzi bwe kuri KTV Updates. Mujye mugenda mu mukurikire, aba yadufashije kugira ngo tuganire kuri izi ngingo tuba tumaze kuvugaho. Ndamushimiye cyane. Namwe mwabanye natwe rero kuva ikiganiro gitangiye kugeza aho tugishoreje ahangaha, namwe reka mbibashimire cyane. Mwibuke gukanda kuri subscribe channel yacu yitwa Connection TV, nitwa Uwiringiyimana Patience. Mukomeze munogerwe n'ibyo mukora, ibi bibabere bihire.